Alo. Muraho neza. Muraho neza. Ni amahoro. Ni amahoro. Urumva umutima wawe umeze ute? Nta matsiko ufite? Amatsiko yo ntayafite. Humura rwose, ugiye kubona ibyiza utigeze ubona. Ibyo nagutumye urabifite? Ibyo wantumye narabizanye. Ibase na ka gatambaro k'umweru. Ngaho ufata ka gatambaro k'umweru. Nagafashe. Twikiriza kuri iyo base. Ngo abadukurikiranye mu bice bitandukanye, agatambaro k'umweru ashyize mu ibase, kabaye ndakurahiye. Arapfundikiye pe. Oui. Ko ndi kumva hari abantu benshi. Umva nkubwire muvandimwe, umva nkubwire muvandimwe. Benshi nabo. Umva nkubwire muvandimwe, umva nkubwire. Ugiye kurambura ibiganza hejuru y'iyo base. Ntaribi twakomeje. Kandi nawe ugomba kuvuga nk'umunyamakuru. Muganga we, wari urimo uravanga aba bantu muri kumwe. Njye ndi umunyamakuru kuko ari abaganga b'abatubuzi, agenda bamukira abandi ngo mufite ngo ba sekereteri, ngo mufite ngo bande. Ngenda ashaka kure, yambwiye ngo uramuha amafaranga mu madolari, avuye mu gihugu cya Saudi Arabia, yari umukozi wabo pe, ngo yaje baranamwambuye, ngo ugiye kumuha mu madolari. Nta kibazo rwose, ibyo ngibyo turabishoboye. Ngende umunyamakuru byumve bimana kuri televiziyo. Nta kibazo rwose, ntimugire impungenge, ibyo namusezeranije agiye kubibona. Tubonye ibasi, uramuha ngo napfundikiye, nta kintu kirimo, hagiye kuvamo iki? Iyo base ubwo niba muri kumwe nawe bihanga amaso. Ndareba, ndakanuye. Ngo ndi nka ba bandi bababeshya. Ugiye gufata iyo base, ramburaho ibiganza byombi hejuru. Zana muri telefone, nta kintu ujya yashyiramo. Aba ari byo uvuga. Yashyizeho ibiganza. Uravuga ngo: "Babyeyi, Babyeyi, umutungo ngiye kwakira, umutungo ngiye kwakira, uzambere ishami y'ihirwe. Uzambere ishami y'ihirwe. Usezeye ku bukene ukundi. Nsezeye ku bukene ukundi. Ugiye kubona amadolari. Ngiye kubona amadolari. Ugiye kubona amadolari miliyoni 3." Ngo Ngiye ngo kubona amadolari miliyoni 3. Ndakurahiye. Yego. Yego. Akurikiye icyo muganga we. Yawe, ngaho gerageza. Apfundure. Amahirwe yawe. Ubwo uramubwiye ngo ntapfundure, ngo apfundure ibasi nta kintu cyari kirimo, aravamo amadolari. Aravamo rwose. Urabyizera? Ntuhari se? Urabyizera ata? Ndabyizeye. Ngo apfundure ati umwere w'umweru, pfunda cyo kubona amadolari. Muganga. Kurayi. Amadolari ndayabonye, baba we, baba we, baba we! Uyu niwe mugabo nari narabuze pe. Muganga. None ndamubonye, uyu niwe mugabo nari Fata narabuze. turebe muganga kuzitangaza ayo y'amanyamerika se. Ni Amanyamerika. Kuramo ndeka, ntabwo nkoraho. Ye baba we! Muganga we. Baba we, aya mafaranga nari narayabuze pe. Waki? Reba. Nabibonye. Wabwira iki nka ba bandi bajya batwiyitirira koko? Kubera ko njyewe ntabwo njya ngugura, iyo ngusezeranije ikintu nkakibona. Ntugire ngo ni nka ba bandi bakuriye amafaranga yawe, kandi nabo turabahana, humura. Ni wowe mugabo, naho abandi barabesha. Wabwira iki abanyamahanga bagenzi bawe? Ibyo mbonye nta n'ahantu handi nigeze mbibona, ibyo mbonye mbibonye hano pe. Imbwa yawe. Ibyo mbonye niyo nimbireba hano. Ugambucya ngo ubuze ngo ugambucya ngo ibyo ndeba. Nibwo kubanza nabireba wano. Nibwo kubanza wabireba. Wano. Uri mugande se? Ha, ngenge umuganda. Kikigena amaso. Ha. Uraburya. Burungi. Sente we ziri? Ziri wano, sente ziri. Wazirabye? Nazirabye nyo. Ni umuganga. None se wamubonye kuri YouTube? Wamubonye kuri YouTube muganga, uramuhamagara? Naramubonye. Tubwire aka Ndamuhamagara. kanya, amafaranga ubonye ugiye kuyakoresha iki? Aha ngiye gukoramo iduka nyine. 3 miliyoni mu madolari? Uno muganga wumvaga ko yabigukorera? Nyine naramuhamagaye, arambwira nyine ngo natazagira ikibazo azabinkorera. Ngo mwohereze amazina yawe n'ifoto yawe? None se reka njye nisoreze ibyanjye, reka njye nisoreze ibyanjye. Njye mbonye ibintu ndatungura. Umwenda w'umweru, amadolari dore ngaya, aya mafaranga mu madolari, ngo ave mu gihugu cya Omani, wari umukozi wo mu rugo. Nari ndi umukozi wo mu rugo rwose, bamvunisha mana, noneho ngo ibintu byahindutse. Ongera umuhamagare, njye muvugishe ijambo, amagambo makeya cyane, muhamagare. Muga, mbonye ibitangaza ukoze, utanze umutungo. Umwana w'umukobwa do arimo aramwenyura n'amafaranga nkaya pe. Gatuna wanjye, gatuna banange. Yishimye byadanye. None se utanga umutungo gusa cyangwa hari n'ibindi ukora? Turavura inyatsi, abafite ibibazo imyiryane mu miryango, gusubiranya n'abatandukanye mu miryango, tukavura amarozi y'ibitegano n'amahuherano, n'ababuze urubyaro turabafasha bamwe na bamwe. Abibwe se? N'ababuze urubyaro turabafasha. Abibwe se muganga? Allo? Abibwe muga? Uri kumbwira? Abantu bibwe, ko bajya batubwira ngo tubashakire ngo. Abantu bibwe, urumva gutanga umutungo kugaruza ibyibwe se tutabishobora byo? Ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo dushoboye. Nta muntu wakwiba ngo tugane ubure ibyawe. Abari mu Rwanda no mu mahanga bafashe iki? Abo mu mahanga, cyane cyane nka bariya bahura na ba batekamitwe. Urareba ko umwana w'umukobwa yafashe igihe arankurikirana. Ntabwo ibyo namubwiye namubeshye, nawe ubwe yabibonye, kandi nawe ndizera kuri umwe. Nemeye pe, nacecetse muganga. Ndizera neza yuko nawe ubwawe wabibonye. Nemeye. Yego, ngaho nibagane muganga Muyango abafashe. Witwa muganga Muyango? Yego. Uherera agana ye muganga Muyango? Muganga Muyango ari gukorera i Rusizi. Uri Rusizi? Nyakarenzo. Njye nari ndi ahantu hitwa Intunga. Niho n'umukobwa wampamagaye ambwira ngo ngwino ngo turebe niba atanyisikoroka, ngo yansabye amazina, ansaba amafoto, ngo muhane 200,000 ngo bizamure impano ku gicumbi. Arabimbwiye ndaza, ndemeye muganga. Ndizera neza yuko atayatangiye ubusa, ibyo yarakurikiye arabibonye. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Asante sana. Akira mukope. Ni ukuvuga ngo aka kanya mu masegonda makeya uriyumva ute? Ndishimye pe. Ndishimye cyane kandi ndanezerewe. Reka tugushimire. Ese nta kintu wampaho muri aya mafaranga? Buriya nta kintu wampaho? Nemera Sha. kugenda neza pe. Ariyumviriye. Imana iguhe umugisha. Yeah.